Haleluya. Jeannette tumwerekezeho ibiganza tuvenga Imana igire gute? Imana imuha umugisha. Yegera abashumba bamusengera bamwatureho umugisha. Hanyuma reka dusabe uwitwa Damatiya nazi ashima Imana. Damatiya yihuta azashima Imana, arakurikirana n'uwitwa Claude Nyiramanzi Claude. Nyirimanzi Claude. Haleluya. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Amen. Ngira ngo bamwe muranzi. Revera waranzi cyane, nazamukaga hano haruguru umeze nya gutya. Revera ndemye kubera Imana. Haleluya, haleluya. Ariko mbere ya byose hari umumama wambaye hafi, mumfashe aze dufatanye gushima Imana n'uyu n'umwana wanjye. Ndashima Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ko yangiriye neza. Amen. Bishop yigeze kunsengera arambwira ati Imana igukijije ububabare. Nazaga gusengera hano mbabara cyane, bamwe baranzi. Nari mfite ikibazo cya kanseri y'inkondo y'umura. Uyu mumama yambaye hafi cyane, ni inshuti nziza, ndamubashimiye. N'umwana wanjye ne twabanaga mu nzu wenyine, nanjye ninjye mama we, ninjye papa we, ndi byose. Musaza we yabaga ari ku ishuri. Nkagira uburibwe bukabije cyane, bikansaba kujya Kacyiru centre de santé bakantera imiti yo kunkaruma, bakampa n'agaserumu basi nkasinzira n'iminota 30. Namaze amezi 2 ntasinzira kubera ububabare. Ariko mureke ndase ku ntego. Ndashima Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru. Zana izo mpapuro. Nagiye muri controle bambwira ko Imana yankijije kanseri. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mureke tuzamuri haleluya duhagurutse. Ndagushimye. Oh haleluya, haleluya, haleluya. Oh haleluya. Ndagushimye. Cyubahiro ni. Aho uri mu gihugu cyo mu ijuru wumve ko ngushimye. Ndagushimye Mana. Uyu mubyeyi yambaye hafi. Haleluya. Hari abandi bamama mu hano babiri. Gisele we ndamwibuka, ariko undi mu mama bamfashije bamvanye abanjyanye kwa muganga ameze nabi simwibuka. Nambabarira ze muramutse simwibuka pe, yamaye rifuti nabasha no kugenda. Nimba hari nambabarira ze muramutse. Gisele we namubonye. Mana ushimwe, ariko ndagushimye Mana. Ndagushimye ko wangiriye neza. Mana ndagushimye, nubwo naburaga natiki njyana i Kanombe ku bitaro bya kanseri, hari igihe nabonaga message. Imana ndashima Imana naboneye hano. Uyu mubyeyi niwe wanzanye. Naherukaga gusengera muri Betesida, mu gisengera ku Muhima. Najyaga no muri Serire kwa pastor, kwa Revera bagituye haruguru y'Ikinamba. Sinzi nimba mama Revera nyibuka. Nasengeyeyo cyane muri Serire, ariko ngeraho ncika intege no kuba ndi mu rugo ngenyine nshaka imibereho y'abana. Ndagushimye Mana, ndagushimye, ndagushimye, ndagushimye ariko Mana ndagushimye uri mu gihugu cyo mu ijuru byumve ko ngushimye. Igisubizo navanye rwa Faisal kigaragaza ko nakize kanseri y'inkondo y'umura. Haleluya, haleluya. Ndagushimye Mana, ndagushimye. Aho uri mu ijuru ubyumve ko ngushimye, ntacyo mfite nguha, ariko nguhaye umutima wanjye. Kuva mu kwezi kwa mbere, ejo muri ku itariki 10 z'ukwezi kwa 10 nibwo mbashije kubyuka. Maze amezi 10 ndyamye ntakora ntagira utarika abana banjye babayeho. Ndongera kugushima ko umusaza w'uyu yakoze tronkome bimeze nabi ndembye ariko yarayitsinze. Haleluya, haleluya. Ndagushimye Mana kuri umukozi w'umuhanga. Haleluya. Amen.
ndashima imana yegereze. ndashima imana ko itemeye ko mba imfubyi nabonaga arembye cyane nkabura icyo nkora nkahamagara nuko bavuze ko gusaba indirimbo bidashoboka nari gusaba umuntu umwe muri korali akaturirimbira indirimbo imwe yonyine. Mu kanya turaza kuyibaririmbira rwose nta kibazo, turasaba aririmba. Iyihe? Ndabihamya arayisabye abaririmbyi n'abacuranzi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ukuri nanjye nshimye Imana kubw'uyu mama yarababaye cyane birenze kubabara. Ndibuka muzana namubwiye yabanje kwivuza mu binyarwanda ngo nta marozi, nabwo nta marozi arimo. Ngwino tujye gusenga, haraho nabonye Imana yantabaye, Imana inkuraho igisuzuguriro. Ngwino tugende, Imana izakugirira neza. Twaje ariko wa gatanu nimugoroba, icyo gihe yari yicaye hariya. Hama Bishop aramubwira ati Imana iragukijije ububabare, iragukijije indwara yo mu nda. Ndabwo ntitugende, Imana iragukijije. Akambwira ati ntago bishoboka Mama Divi, sinzakira nzapfa. Ni ntago uzapfa. Agira nubwo ambwira ati Mama Divi, nubwo ntawe nta bushobozi ufite ariko uzamenyera abana. Ndabwira nti nta humura uzakira. Rero nanjye nshimye Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ko yamukijije, ubu ni muzima. Mbese wumve ko nta kibazo na kimwe afite. Nukuri mbishimiye Imana, kandi nshimiye abashumba ba hano, nshimiye ababyeyi ba hano. Nukuri ko bajya batuba hafi mu bihe byose. Imana ibaha umugisha cyane, Imana ibaha umugisha. Murakoze. Amen. Imana iguha umugisha. Niryo shimwe twari dufite. Imana iduha umugisha. Hano nahabonye Imana nukuri pe, ntabwo numvaga ko nzakira, kuko mumba namagaza hano arapfuye ndazuka. Bwariraga nkagira ngo ntibucya, umwana wanjye akarara arira, byamuyobera agahamagara uyu mubyeyi. Haba na saa sita z'ijoro uyu mubyeyi akabyuka akaza akandeba. Twabaga turi babiri twenyine mu nzu, ari njye nawe, ariko ndashima Imana ko yabikoze. Duhe Imana yacu icyubahiro, yakoze ibikomeye. Imana iduha